Mwese ndabasuhuje cyane, abakunzi ba Eugenie Family. Ndi kubabona cyane kandi muri gukora subscribe neza, ndabashimye. Kugeza ubu ngubu maze kugira 301. Abantu b'i Burundi rwose ndabasuhuje cyane, ndababona. Abantu bo muri Rusiya ndababona. Abantu bo muri Amerika ntabwo muri kugaragara cyane muri iyi minsi, harimo n'abandi benshi cyane. Uganda namwe muri iyi minsi ntabwo ndi kubabona. Mwese mwese abatari kugaragara mwese ndabasuhuje cyane, muri abantu b'umumaro. Nari maze iminsi mba mpugiyemo, ndizera ko rero turi kumwe uyu munsi. Ngiye gukora umutako nk'uko bisanzwe, n'ibindi byinshi nzagenda mbibagezaho. Ngiye gukora ku buryo noneho nta kwezi kuzongera gushira ntari gukora, ariko nubwo ntakoraga nabagezagaho imibereho y'inkoko. Murakoze cyane rero, turacyari kumwe. Ibikoresho ndi kubereka, aka kantu ndagakuraho utuntu ndi bukoreshe, izi ni indodo ndi bukoreshe, n'aka gapapiye kora nshobora kugakoresha, n'aka n'uru rudodo, n'aka. Aka rero ni akantu nyine nashushanyije, nako ka gapapiye kora katumye runo rudodo rukomeza gufata. Ndizera ko muri kubireba, ka kantu kacu twatangiye turagasoje. Ko maze gukuramo, ubu ndakoresha 5. Muri kubona akantu nakase, iki niba kari kugaragara mu gapapuro. Aka rero ndafata ka gapapiye kora, hanyuma womekeho, ariko si ngombwa gukoresha papiye kora, ushobora gukoresha n'ibindi. Nkomekeho gutya kaze kuza gasa gutya, nkore n'utundi naturangije tundi ngutu hano. Abari kure murebere hano ukuntu tumeze. Utu rero ngiye kudukoresha natwo. Abantu twigeze gukora no ku ivaze, mubyibuke ukuntu tuno dukoresha. Ndadufata kubera ngiye ndi gukoresha urudodo rutoya, ndafatamo 4 hanyuma mukate gutya, nkakata akazeru. Ndangije twa tuntu ngenda nkomekaneho gutya, ngenda mfata n'akandi nkakomekaneho gutya, nkakomeza. Amaze kuvamo 3. Nizere ko noneho turi kumwe, ntabwo byose nabigaragaje cyane kugira ngo bitware umwanya mutoya. Twa turabo nakoresheje, twa duti natujombyemo, twa turabo nagiye nshyira kuri buri kantu. Nashatse kugira ngo bijye gutwara umwanya munini. Noneho rero aka kamashini kanjye nk'uko bisanzwe ndagakoreshamo gutya, gakoreshemo noneho ngende mfata utunomekemo. Nizere ko muri kunkurikira, ndagakomeza gutya kuzura.